u Rwanda nibyo bihuza abanyarwanda nkuko indirimbo nkuru y'igihugu cyacu bitutoza ko ururimi rwacu ariko ruduhuza. Nagira ngo abanyakirehe tubahe ntashyo zo gushimira umukuru w'igihugu kuba yarahisemo iki gikorwa kubera iwacu, ariko tunashima n'insanganyamatsiko nziza yo dukoresha ikinyarwanda nda kinoze twese nkuko insanganyamatsiko yacu ibivuga. Uyu mwanya rero nari nahawe no kugira ngo tubahe ikaze, nongere nsaba abanyakirehe n'amashyi n'impundu nyuma yo kubona abashyitsi bitabire kino gikorwa, mbasabe mumfashe tubakire n'amashyi n'impundu tubashimira ko baje kwifatanya natwe. Intagandwa za Kirehe, murakoze cyane, ikaze mwese wacu. Agandi wanye muzikizaki kambaza Ganushi umunsi mwizire ku izinira hanuye twizeye kwezihiza umunsi mukuru w'umuco n'ururimi ururimi rwaitu rw'ikirashi twizire kwezihiriza mu karere ka Kirehe yego n'ibirungi munonga chonka akatebe njaho mzee ndio pora umukwi waitu twe n'ibirungi bingi ni mureba nitukiza abandi ururimi rurungi twe n'imishozi birungi amahamba marungi twe n'imishozi nendi agandi mati ibindi biti n'ibindi byakimeza twe n'ibyenturusu n'ibindi byakimeza twe n'injugu rwa tamato twe n'injosho n'umuzana nizire kwezihiza umunsi mukuru w'ururimi n'umuco. Ururimi rwawe ururimi rwawe wa icyo kuba Kaje kurwa kukomera hari icyo kunguka hagati y'urwo rurimi ibintu bingi mushi uwanyu ruri kugurugamba rubageza hari iki musabana n'abandi nangawe iyo turi kugamba ururimi tusabana n'abantu abari kugamba ikinyarwanda ndetse iyo twese n'umukazi uri kugamba ikinyarwanda tukamwe akakayoza iyo amaze ku mwaka nawe agamba ikirashi kandi twongera tusabana n'abandi bantu bari kugamba ikinyarwanda. Ngashi bariya bo barimo ntibakora ki bariya ingona bariya barimo ntibasunda bariya bacarimo nakora ki buriya ni ingona arimo nabo ndimo nabo mbere cyangwa ikibo nuko wamba ngo ikigo cyari kuboha arimo naenda kukitegurira kugira ngo arije aje Nyirazara umuco gwahira akamwakira abajize bagenderere kuki umuco gwahita gwakishaka abashitsi kubabare bari kukigenderere bakaba baje abashanga bitutunda tubaha amate ikibatwine n'akajoga tubaha ikibatwine n'ikigage tubaha mukamutabaha akatebe tubanza tubaha kikaro bayikara akatebe umutatu ubwo bakimara kwikara akatebe tureza ibyitwine yaba amate yaba njoga yaba nkandu tubaza Imana kumutari kwashi kurera ko kwikarikira bagena akatebe nayiwe oyikaraha kwaha kwakire inamaha bashobora kwakira abageni bayizire kutushura ubu rero najya kohereza abana banjye bayije bakira abageni bayizire kutushura nibwo muco gwayi kugwakisha aramuka yikuru mutahera akatebe bakunanyegere waitu abakayikuru kwakira ahamukeka mare kwakira kwina n'abayishiki
bari kumanya kuboha ibibo niko mutobaye tugwakishaka ubarimo nabo hanyabitabo yari hayishe zara ubwo rero mwikare mu bwo kurungi hano n'uwahita mu karere ka Kirehe dukunda abagenyi kandi tubakire ubwo rero mugubwege n'abagenyi bona mugubwege mwikare kurungi niko mutobaye tugwakishaka mwakora kutwakira mukayiku marempapo mwakora namwe mubatasha bo kuwanyu n'umutabo ushantera bamutera bayikiriza bona okuzinga tuguzingura ukayimuka bwaca ndajya kuhiga najya higura erengerire nafora narekura natumite mbogo rwarika amavubi abakazi baterekunde mpongereza zinaruhanga bari umucundo ururimi byayimakazwa mpora mpora niko twija muhindo edanga mucome kwizire yizire kukareki kwizire kwizire mukuru gururimi n'umuco gwaitu kandi mugazinze mutereko mane kubura turebe mpora mpora niko twija Abandi bazu
Denise yigire hafi atugezeho umuvugo. Nitwa Umurerwa Denise, ngiye kubagezaho umuvugo nabahimbiye kuri uyu munsi wanshimishije cyane. Umuvugo Kinyarwanda komeza uganze. Nteruye inganzo nshima Imana, nteruye intanga imbere y'inganji, nteruye ijambo imbere y'intore. Isendere y'ubuhanzi intango yayo ni ugukoresha Ikinyarwanda kinoze twese. Kagame Paul w'Abanyarwanda yafashe igisabo cy'ubunyarwanda abuganizamo imiyoborere myiza, ayibuganiriza mu ntara, ayibuganiriza mu turere, ayibuganiriza mu mirenge, ayibuganiriza mu tugari, ayibuganiriza mu midugudu, ayibuganiriza mu mashuri. Atabonye u Rwanda dukoresha Ikinyarwanda kinoze twese. Arongera afata igisabo cy'ubunyarwanda abuganizamo imiyoborere myiza, ururimi kavukire ubwo rurareka. Ati tumenye gusoma no kwandika, tumenye imivugire y'Ikinyarwanda, tumenye ntibavuga bavuga, ntibavuga namubwiye ati bavuga namubwiye. Tumenye n'imyandikire y'Ikinyarwanda, aho bakoresha utwatuzo gukata inyuguti ndende ndetse n'ibihekane. Ureba u Rwanda ngo ruratoha, ureba u Rwanda ngo rurareta, ariko tutibagiwe no gusigasira indimi ishami rwose nk'ikigoyi, ikirera ndetse n'ibindi. Banyarwanda dukoresha Ikinyarwanda kinoze twese. Ureba u Rwanda ngo ruratoha, ureba u Rwanda ngo rurareta. Banyarwanda Ikinyarwanda ni ishingiro ry'umuco wacu, turushaho kugikunda, kugikundisha abandi no kugikoresha neza. Ibi kandi bigashyigikirwa n'amategeko agiha umwanya mu rugaga rw'izindi ndimi rwose. Niyo mpamvu tugomba kugisigasira nk'umurage rusange ntagereranywa w'Abanyarwanda. Banyarwanda itegeko nshinga rigena ko Ikinyarwanda ari ururimi rw'igihugu n'ubutegetsi. N'indirimbo yubahiriza igihugu igahamya neza ko Ikinyarwanda ari ipfundo ry'umuco wacu, ngo umuco dusangiye uraturanga, ururimi rwacu rukaduhuza. Banyarwanda dukoresha Ikinyarwanda kinoze twese. Ureba u Rwanda ngo ruratoha, ureba u Rwanda ngo rurareta. Banyarwanda abashakashatsi bararebye babona ko 10% by'abana babashije kumenya no gusoma no kwandika Ikinyarwanda kinoze neza. Ku bukungu bw'igihugu n'iterambere byiyongeraho 0.3% ku mwaka. Ibyo bigatwereka ko Ikinyarwanda gifite agaciro kandi cyitaweho rwose. Niyo mpamvu tugomba kugikunda tukagikoresha neza, ariko tutibagiwe no gusigasira indimi ishami nk'ikirera, ikigoyi ndetse n'ibindi. Banyarwanda dukoresha Ikinyarwanda kinoze twese. Ureba u Rwanda ngo ruratoha, ureba u Rwanda ngo rurareta. Kagame Paul w'Abanyarwanda yafashe igisabo cy'ubunyarwanda acundiramo imiyoborere myiza, abuganizamo imiyoborere myiza, ururimi kavukire ubwo rurareta. Ati dukoresha Ikinyarwanda kinoze twese hose ndetse no kuri bose, haba mu mirimo dukora, mu mashuri, mu buhanzi ndetse no mu ikoranabuhanga, bityo dushyigikira ururimi rwacu rw'Ikinyarwanda. Ese Abanyarwanda, ngaho umwana w'Umunyarwanda aravuka agakura atazi n'insuhuzanyo mu Kinyarwanda, atazi indamukanyo mu Kinyarwanda, atazi nyina na se, atazi nyirakuru na sekuru, atazi nyirasenge na nyirarume. Yagira ngo arabivuze yewe kuko yamenyereye indimi z'amahanga, Icyongereza, Igifaransa, Igiswahili ndetse n'ibindi. Akavuga ngo anko kandi yakagombye kuvuga ngo marume, akavuga ngo ante yakagombye kuvuga ngo masenge, akavuga ngo bibi yakagombye kuvuga nyogokuru. Ibyo birakwiye kandi ari Umunyarwanda? Oya oya, uvuga yiga kurishihera ku rugo rwose. Banyarwanda umwana navuka tumutoze Ikinyarwanda kinoze neza. Barizi namwe muduhura mugadusoma ibitabo by'Ikinyarwanda maze mudutoze no kwandika ibyo twasomye neza. Babyeyi namwe mushishikarira amarero y'abana kugira ngo bizadufashe gukura dukoresha Ikinyarwanda kinoze twese.
sugira segambe turi mu rwacu urugize rwandese rw'abanyarwanda ruyobowe n'intore zirusha intambwe Kagame Paul w'abanyarwanda budushishikariza gukoresha ikinyarwanda kinoze neza. Ese ubundi muzi igishobora amahanga kurusha ibindi ni uko twebwe nk'abanyarwanda dukoresha ururimi rwacu rw'ikinyarwanda kandi umunyarwanda bakamenya n'indimi z'amahanga nk'icyongereza, igifaransa, igiswahili ndetse n'ibindi. Bayobozi, barezi, babyeyi, bahanzi, banyamakuru, banyamadini, nimuze dukoreshe ikinyarwanda kinoze neza kugira ngo n'abo muyoboye bazakoresha ikinyarwanda kinoze rwose. Sindangije ndaruhutse, ikinyarwanda kitubera akabando twitwaza, kitubera umusingi w'iterambere rirambye, kitubera isoko y'umuco wacu. Ako kari agasaro k'abasizi kabasangizaga ku dusigisigi kasigiwe n'abasizi. Umurerwa Denise waturutse ku rwunge rw'amashuri rwa Murambi ya kabiri wiga mu mwaka wa 3 w'icyiciro rusange. Murakoze. Umuvugo mwiza. Muri aka kanya reka twakire itorero Imitavu turebe icyo ryaduteganirije kuri uyu munsi. Imitavu turabategereje, urubuga ni urwanyu. Itorero Imitavu, itorero ryo mu karere ka Kirehe, uko mubabona batambuka ni Imitavu koko, ni Imitavu y'u Rwanda. Nk'uko mu kinyarwanda tubivuga, igiti kigororwa kikiri gito, abana tugomba kubitaho. Reka turebe ibibera mu ruhongore. Imitavu icyo yaduteganirije, urubuga ni urwanyu. Imitavu. Dufatanye dufata ingamba
Rwanda